Nyuma y'uko yiyeretse abaturage ibisa nk'iyo bidasanzwe, akabizeza ko agiye kubakorera igitangaza nk'uko Yesu Kristo yahinduye ibuye umugati, yababwiye ko moto agiye kuyisimbukisha agasozi agahagarara ku kandi. Ibi yabijeje ko biraza gushyirwa mu bikorwa nyuma y'uko ngo barabakusanyije amafaranga angana n'3500. Ni gute umbwira ngo hagarara kuri moto ikagenda nese bitwawe nande ngo iwacu ni Ikibungo, iwacu kari Butare. Hari n'umuntu njya ntwara akavuga ngo mana ngo hari umumotari ngo ujye utwara moto ahagaze ngo Imana izamundinde, ngo izamundinde, ngo dayimoni afite ntizinabaho. Avuga nese buriya ni dayimoni aba afite n'icyane ubuhanga. Ngo ni dayimoni, ngo abandi ngo zirirwa zibica bagenda neza, ngo none ndagenda ahagaze ngo arebe inyuma atarebe yavuye. Ngo ubushize noneho twakubitanye yagaramye amaguru yakubise mu kirere, ngo ndikanga ndumirwa. Ndavuga nti buryo wa muntu uguhetse ninjye. Ahubwo we yari yatinye no kuza kugira gutya. Ubona wowe unabikoze ushaje, we aracyari umusore yari yabitinye. Uwera gitare reka yego agiye rero kwitarura azamuke ruguru iyi ngiyi agiye kwerekanira imyitozo ye yose kuri moto ayihagaze atuje kabisa nguwo aho arenga. Aya murabona birashoboka, ibintu bishoboka, ibintu byose nta kibazo. Iyi niyo bita sisi cyangwa se uruziramire. Vahaka n'impangarika mpaye inka kandi ibyo ni ibiki? Oya se kandi Sakoze. Kwipine rimwe kabisa azamuka agera kuri tapi neza. Amaye. Reka turebe. Sha ntabwo yabikora, birabyo ntabwo yabikora. Oya wese niko ibi nabibonye rega nundi abirera ubisese bisanzwe. We ntiwabibonye. Wa musore mawe. Amaye. Amaye. Muva mu nzu. Muva mu nzu. Cya bintu ko biri seriye. Ya papa papa. Uzuka ivuye akayerekeza we. Iranye n'utawe. Ande wabanze utarabyize wahita. None warasinziriye sha. Mufata abakobwa nyamuneka ntago ari kureba. Ako ari akantu kamwe nshaka kumwibaza. Agaki? Ubundi David. Nyamuneka. None waranahagaze. Yesu we, Yesu we, Yesu we. Muve mu nzu batagomba. Yewe. Gaho da wa mugabo ari hehe? None ubu ntago uremera. Gaho gera uhakane. Sha. We ntufite moto ngagerageza turebe. Nawe ufite moto. Swe. Koko. Sha. None uremeye? Nizere ko wemeye ariko ntuzabikore. We ntuzabyiga utazabura ubuzima. Biriya bishobora kubyiga ugasanga ubipfiriye. Uwabyayereyo namani hurayo abareyo we tugatwanya we. Banza ubundi agafata ifoto kabisa, abanza akipozinga akarya n'ifoto. Buriya nubuze ibyo ukora uzarye n'ifoto. Narangiza biraza kumusaba ko asubirayo. Muveho muveho muveho. Gugu twiyumve nimba abasha kuharenga. Abanza urumva uri tayari cyangwa urahapfira tukwihorera. Aka aho kugira ngo upfe usaba imbabazi. Abantu bati ntanapfisa nuko turayiteranya. Abanza kwitegura rimwe kabiri gatatu, azamuka azamuka rimwe kabiri gatatu, azamura amatugirenga kabisa. Muhungu ni mubi cyane. Yewe. Muhungu. Ariko nuko bitewe nuko hanyerera simba narenze haratebera nashyizemo muragiseri ziratebera kugira zigondame ndayi. Agaragaje imbaraga rero zidashoboka. Bamwe baravuga ko ngo ari ubuswa ngo nayinda, baravuze ngo nayinda. Bamwe bavuga ngo mfite ngo n'imiti ngo yaranshiranye, kandi ntago yanshiranye. Ubu nabereka n'ibindi hano muri uyu muhanda batarabona.